hanyuma turaza tuza kureba dufatanyije n'inzego z'umutekano usanga ko kumwana ari mu ikarita amaze kwangirika uruhande rumwe. N'abaturage batuye mu murenge wa Kinyinya akagari ka Kagugu mu mudugudu wa Rugarama bavuga ko batunguwe no kubona igikarito giteretse mu ishyamba kirimo gutumaho amasazi ngo bajya kureba bagasangana uruhinja ngo rwapfuye kare. Aba baturage ibi nibyo batangarije BTN TV. Habonetse umurambo mana ruguru mu ishyamba. Abana bari bavuye ku ishuri baratambuka basanga ikarito. Ndabana bakubagana baragenda bavuga bati yenda ni boro tubonye. Kuruye beyuyeho asangamo umurambo. Bagenda bavuga bati bagenda batabaza babwira ababyeyi ko hari umurambo wabonye mu ikarito mu ishyamba. Bamuhamagaye arambwira ati wa kuko muri no shyamba bataye magahinja. Ntambyo nari naryamye ndandirutse ndaza. Ntanjya kureba n'ikarito napfunduye. Usanga nakana karyamyemo kagafubutse mu gitambaro cy'icyatsi kibisi gitambaro gikwa gutanda nini na kana kagahungu kare kaje mu kanisa za yatangiye gutuma kubona umuntu agenda gato agata umwana niba yamubyaye amukunze cyangwa se niba yaramutwisa bishaka yakabaye yamubyaye akabasha no kumurera cyangwa nyine nahageze nsa nahageze njya kureba noneho mpageze bino nsanga harimo akana gato yakahagoye. Bakomeza bifuza ko uwataye uyu mwana ngo bamushakisha bakaba bamufata akaba yagezwe imbere y'ubutabera agahanwa by'intangarugero. Fatwa ingamba nyine nkongo nk'uwo muntu afashwe niyo kwa muganga baba bamuhaye yashyizemo umwuka akaza kumutana mu ishyamba afashwe yakwiye guhanwa. Neza ko bamuhiga bamufata bakamushyikiriza inzego z'umutekano. Bandore Honorine ni umuyobozi w'uyu mudugudu wa Rugarama yatangarije BTN TV nawe uburyo bamenyemo aya makuru ndetse agira n'inama agira abaturage muri rusange. Hanyuma turaza tuza kureba dufatanyije n'inzego z'umutekano usanga ko umwana ari mu ikarita amaze kwangirika uruhande rumwe niko guhamagara polisi ndetse na RIB baza bakora akazi umwana kugeza ubu ngubu polisi iramutwaye iperereza riracyakorwa. Icyo dusaba abaturage bacu ni uko buri muturage agomba gutangira amakuru ku gihe. Ikindi iki ni igikorwa kigayitse cyo kuba umubyeyi yihekura agata umwana mu ishyamba. Turashishikariza abaturage ko nta muturage ugomba guta umwana kuko umwana aba ari umugisha. Uyu nyakwigendera ngo yari ari hagati y'ukwezi kumwe ndetse n'amezi abiri aho urwego rwa polisi ndetse na RIB bahise baza bakamujyana ahabugenewe ngaho uyu muturage utaramenyekana wajugunye uyu mwana muri iri shyamba nawe ngo agakomeza gushakishwa ari nako abaturage bavuga ko ngo ubumuntu bumaze gucika. Nk'umubyeyi wamubyaye agatinyuka kuza kumutahariye. Nta muhe rwose ntibabarangira. Ntabwo ari kiza umuntu wabikoze ntabwo umuntu agira. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. N'abakorera muri iyi mbuga batijwe na Usabyimana Riyasi mu murenge wa Kigali mu kagari ka Nyabugogo akaba hazwi nka Kamenge barimo kuvuga ko aha bacururiza kino gikamba babona ko birimo gukira ubuzima bwabo mu kaga ngo kandi bakomeje gusoreshwa amafaranga bafata nk'umurengera ngo kuko rino soko mu gihe cy'imvura batabasha gucuruza bitewe n'uko isoko ritubakiye. Ikindi kuba bacururiza hasi mu ivumbi bakabibona nk'imbogamizi ngo noneho iby'agahebuzo bakaba nta n'ubwiherero. Ntabwo mashaka hano rwose ni mu mwanda nta biryo byiza biraha ntaki ngiye hano ntabwo ngiye mbashaka mu kukifuzo cyanjye. Impamvu utashaka ni iyihe mukeneye? Impamvu ntashaka byonyine ni kugira ngo tuzabone imodoka hano turahirirwa ni ukujya gutegera ku muhanda ikazamuka ikagera hano twayibura dushobora no kuharara hano. Mbi ari ukuba hadasakaye ari ukubura ibiryo byiza ntabwo rwose ngiye ku bwanjye ariko ntabwo mbashaka hano. Ariko ntabona hajya kwiherera ngo ajye kwihagarika ntabona ahantu hajya kurya nebura ibyo kandi tuba twaturutse kure ntabona ahantu yanyarukira ngo agende agene bura no kwihera cyangwa agene bura no kurya dutanze ari yatwishe ibyiza nuko dusubiza bishenye. Imbogamizi ya mbere dufite muri isoko ni umutekano waho w'ubwiherero nta bwiherero buhari nta ibyo kurya nta bihari. Ikindi amafaranga batwaka ni menshi cyane dusora 10,000 ku munsi uko ducuruje tukongera tugatanga andi mafaranga 3,000 byo kubika buri munsi wanahagera abakarani nta n'abahari ugasanga batwatse amafaranga menshi amafaranga agashirira mu nzira muyo dutanga. Imvura iramutse iguye twabibika byanyagirwa. Urugero iyo rinyagiwe riba biri bintu ntabwo urugero nakwereka nka ririya ryanyagiriwe ku mupaka
urabona kandi ntibaricuruje kubera yuko ryanyagiye uru rero naha nimburira mutsiguye eramutsiguye nabwo byakwangirika ahubwo ubwiherero nibabushire hafi kuko abangaba bari kubivuga hari giye baba baturuka ruguru natwe duturuka mu gakenye ugasanga biratubongamiye ubundi twacururizaga bishenye itabi none ducururiza itabi bishenye hazamo ikibazo cyo kuvuga ngo dushinga koperative dushinze koperative kugira ngo twishyira hamwe ibintu bive hari abanyuzaga ibintu ku ruhande mbese dukora ibintu bijyanye n'ibyo leta ishaka kwa dushinga koperative dushinze koperative bamwe barayanga abandi turayishinga abayanze baza kuzano rero kubera ubwishi bw'abakiriya baje hano natwe tuza ariko pe mu byukuri iri soko urana urabireba muri make hano nta patente tugira nta muso amafaranga twishyuzwa ntago tuzi naho ajya urumva ahantu amafaranga twishyuzwa ntituza ahantu ajya ahubwo turagira ngo dusubire bishye cyangwa se leta twubakira isoko ribaho ngaho itwishyuze ducuruza ibintu tuzi ko umusoro winjira muri leta apana kwishyuza umuntu umuntu akaza akakwishyuza utazayo mafaranga ari bubikwe nubwo bamwe muri aba bacuruzi bavuga ibi abandi bavuga ko n'ugwano hadatunganyije koko ngari ko bahaboneye amahoro ugereranyije n'uko bacuruzaga bakiri mu isoko rya bishenye twarijemo bitunguranye ariko kigaragara bagiye kuhategura amafaranga yakwa hano ntago ari menshi ahubwo ni make cyane ayakwa menshi n'ayabishenye gutandika rimwe gusa ni ibihumbi 30 cyangwa ibihumbi 20 mfite ibitanze nka bitanu hano muri soko rimwe utagurishije ugahomba ni 20 ukabika bakaguca amafaranga ejo wagarura ryatabi ku isoko rikurikiyeho utarigurisha ni 20 wanze bararihambira barite muri depo usabye imbabazi Ariyasi we watije bano bacuruzi y'imbuga ndetse bakanibumbira ngo muri koperative avuga ko bitarenze mu gihe cy'icyumweru ibi bagaragaza nk'imbogamizi biraza kuba byatunganyijwe uvuga ngo hano nta bwiherero buhari ubwiherero burahari kuko ntiwakorera ahantu abantu bangana gutyo udafite ubwiherero kandi ikindi cya kabiri ni ukuvuga ngo koperative ntabwo ijya kugera hano idafite patente ndetse bwo batanga amafaranga adafite ahantu ajya kandi ahantu bavuga ngo kugama harahari nawe ubwawe uzuhagere mpakwereke nusanga hadahari ubona ugaho icyo kintu gucururiza hasi urabona turi mu masuku turimo dutangira gupavoma nuko hatari harangiye ariko turi kuhakorera amasuku nta cyumwe nta byumweru bibiri birashira hatarangiye umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigali Bwana Christophe avuga ko iratari isoko ngahubwo ari ikibanza umuturage yatije bano bacuruzi bitabi ry'igikamba ngari ko abaye hari bidatunganyijwe kandi hahurira abantu benshi mu gihe cy'umunsi umwe mu cyumweru byakwihutirwa gukosorwa mu by'ukuri hariya ntabwo ari isoko ni inzu y'ubucuruzi bari abantu bahaza rimwe mu cyumweru uri wa kane ni koperative icuruza ibikomoka ku itabi rero nkuko mwarimu bivuze ubundi ahantu abantu bakorera turi no muri gahunda y'ubukangurambaga bw'isuku mu mujyi wa Kigali aho turimo dutegura gahunda y'imbuga zitoshye nk'ahantu ubona turi hameze neza ukuntu abantu bagakora ubusitani na hariya rero ikibazo cy'ubwiherero bwo wenda bwari bunahari ariko nkuko ku wa kane bigaragara ko hari abantu benshi ubwo nyiri inzu y'ubucuruzi icyo asabwa ni uko yegera ubuyobozi tukamuha ibyangombwa akuba ku bwiherero buri bufashe abakorera hariya ikindi wenda ku bijyanye no gukora pavement n'ubundi dushikariza abantu bakora iby'ubucuruzi ari abakora ku mihanda ya kaburimbo ari n'abakora ahantu hahurira abantu benshi ko bakora pavoma bakahatunganya ibyo ni gahunda z'isuku zihoraho tukaba tuzafatanya n'uriya muturage kugira ngo yihutishe serivisi zaba zibura hariya noneho n'abahakorera rimwe mu cyumweru barusheho gukora koko bakora bafite n'ibikorwa remezo by'amazi ndetse n'ubwiherero mu buryo butekanye bujyanye n'ikerekezo cy'umujyi ubwo busabe bw'aba baturage cyangwa se iby'ubuyobozi buvuga bugiye gukosora biraba bimaze gushyirwa mu bikorwa iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha BTM TV mu murenge wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.
Mu minsi yashize nibwo BTN TV yabagejejeho inkuru y'abaturage batuye mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Rundaho mu kagari ka Kabagesera bavugaga ko ngo ibibanza byabo bigenda bikatwamo uko byishakiye ku kandi igishushanyo mbonera cy'akarere cyaragaragazaga aho umuhanda ugomba guca ariko ngo bagafata ibibanza by'abakene akaba ari byo banyuzaho umuhanda iby'abakire bakabyihorera abaturage ibi nibyo bagarukagaho icyo gihe bavuga ko ngo hano ngo ari mu buhinzi ariko bamara kurya amafaranga nk'umuntu waguze ikibanza hari ya hepfo yarubatse noneho bakaza bagakata imihanda uko bishakiye bagateza za boruni tutanahari ku nguko bimeze ubu baranduye rya shyamba ryanjye bamanura hariya kandi ahantu habakire ntibageramo hari uriya turaturanye akora mu butaka ntibigeze bakandagiramo hari abapimye mu muhanda babaha amafaranga bahita bawica bubakama inzu ariko mu kwanjye hose barahamaze do guturuka hariya baranduye ishyamba bakatisha bajyana hariya kuri hariya amazu abaturage batuye mu kagari ka Gihara ubu ngubu bo barishimira ko imihanda iri gucibwa barimo gushyiramo rigori ngo ikindi kandi ngo ubuyobozi ngo bwabegereye ngo bukabaganiriza ngo kuri ubu ngubu nta kibazo bagifitanye na ba rwiyemezamirimo ku kandi ibibanza byabo bitewe ngo n'imihanda bari gucamo ngo bizatuma bigira agaciro mirimo biramfasha kubera yuko nabonye akazi kandi noneho kiza nabanye kina mihanda n'abantu badafite imiriro bagiye kuzadushyira amapata ku mihanda ujye n'udafite imiriro nawe azawubona twebwe nk'ahantu dutuye njyemeye nk'igira muri Rukaragata ariko wenda nk'abafite imirimo ku muhanda yuko imihanda iba yongereye ikibanza gaciro nk'aho baguhaga nka miliyoni eshatu n'urugero bakaba baguha nka miliyoni esheshatu kandi urabona ko imashini irimo gucamo imara kuvamo duhita twihutisha guhita dushyiramo rigore tugakanuriza amazi kugira ngo agende ataba yajya gusenyera umuturage ndetse natwe twajya tuzibona icyo twihutisha ni ugukora rigore kuko imvura ishobora kugwa ubu bakoze n'abantu barimo inyuma yo kugenda bazikora imihanda ikintu kigiye kudufasha ni ukuvuga ngo iterambere tugezeho mbese iyo tugisigaye kizagira agaciro wanjye nta kibazo ntabwo bawutwara bose bawutwaraho nyine intwaye kubera ko nawe uzaza kuhagura akaba ari ku muhanda nzamutegeka nsabwa aho nshaka kubera ko hegereye umuhanda imodoka niba afite imodoka azahita turubika Abizimana Vedastine rwiyemezamirimo ukorera muri aka gace we avuga ko ikibazo n'ubundi bakunda guhura nacyo ari uko abaturage rimwe na rimwe batumva gahunda za leta ngo gusa bafatanya n'akarere ngo bakaza bakabigisha ngo ku buryo ibikorwa byose bakora ngo kugeza ubu ngubu basigaye bumvikana n'abaturage ngo nta kibazo na kimwe bakigira barimo nk'ibi nakisubiza mu buryo bubiri hari ikerekeranye n'igihe wenda imihanda igomba kurangirira nk'uko nabikubwiye buri site cyangwa se buri mudugudu washyizwemo site y'imiturire uba ufite komite ihagarariye uwo mudugudu niyo dukorana amasezerano nawe kandi urumva ni amasezerano y'akazi aba akubiyemo ingingo zitandukanye zirengera abagenerwabikorwa ndetse muri make nk'uko amategeko y'igihugu aba asetinze zinaturengera natwe n'abakora kuko natwe buriya turi abaturage ubwo rero igihe cyo kirimo mu masezerano y'akazi twagiranye igihe imirimo igomba kurangirira kandi bimeze neza ntekereza ko turimo kwihuta ndetse byanarangiye mbere y'ayo masezerano kuko nicyo cyari kigambiriwe kugira ngo bigende neza no gukerekeranye n'ubukangurambaga nk'uko natangiye mbivuga sina iyo komite ya site gusa n'ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi akenshi tuba turi kumwe kuri tere kugira ngo baganirize umuturage ku muturage umuturage urugo ku rugo niba hari n'ikibazo afite atumva neza bakamusobanurira ibibazo byo gukata amasite muri aka karere ka Kamonyi ni ibibazo bikomeza kugenda byumvikana mu itangazamakuru aho abaturage bavuga ko ngo bagenda baharenganira nabo ntibahweme gusaba ubuyobozi kuba bwazajya babafasha ndetse bakanasaba ko ngo amasite yose yazajya akatwa neza nk'uko aya masite ya Gihara ngo arimo gukatwa kuko ngo nta bibazo bikunda kugaragaramo Njye ndi Jehami Iradukunda mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda.